Alaikum alaikum. Ngize Imana ndakubona. Ihangane muva, ihangane rwose, ungurize ibikeke, ndabikeneye, 1000 cyose. Ihangane, ndakwinginze, ungurize 1000 gusa nk'umwana twiganye pe, ihangane. Ubwo kuri telefone mfiteho amafaranga 800, nkajyana na desa mu mufuka. Yego, nta kibazo. Uretse nyine ubanza unyumva, sibyo? Njye buriya abantu b'iyi minsi ntabwo nyibizera. Ushobora kuyaguha ntuzasubire, ariko nutayanga tuzaserera. Unziho buriganye. Erega abantu barahinduka. Arya. Ngaho ngumbwire. 2415. Don't run! Izo desa. Murife! Murife, don't run! Hey! Murife, don't run! Umva rero, kamaze reka maze nyine nkubwire. Ndagiye. Sibyo? Ndi kwihuta. Reka arya wazayazira. Ndi kwihuta. Arya amafaranga wazayazira. Ngarara nkubaze amakuru. Iminsi myinshi, ariko sinzi akantu gasigaye waragize. Ese kandi? Ndaruzi usigaye wisiga za poroteyine. Ubu se urana narabaye inzobe? Byoroshya. Ubwo wenda hano usigaye yarabaye nk'umushinwa. Abakirwa byoroshya, ufite imesa twacu twirirwa turyamye. Ntabwo ari wowe bitaga kacerera? Ye, ni njye Kakeri Jozuwe, niwe ujya wumva nyine. Uyu munsi ndanywesha urukebano. Rukebano cyane, turi muri misigaye cyangwa turi ku muhanda hano tugenda ducukumbuka. Wabaga hese? Ubu buno wenda ko ubu ngubu tuvugana ubu ngubu. Ubonye uvamo hariya se, kiriya gipangu ni icyawe? Buriya ureba nyine boss aba yanyingiranye, yantumye ngo kuza ngo ntabwo gusa imyenda utungo utuntu. Ese ko komeruka warakinaga komedi? Eh? Komeruka warakinaga komedi, naje kugenda. Ubu ngubu ibisigaye byaranze rego, ubu buno tuvugana bisigaye byaranze. Yewe, ubu ngubu Ubu noneho ureba siko Eh. boss yampaye agahushya, nogeje icyombo cyose. Bureka gato, hari umuntu turi kuvugana. Urumva icyombo cyose, inkono, utwungo, wagera noneho no ku myenda, udasizemo na ya yindi, urumva ntabikora. Ubu ngubu ahubwo tujyane, ndakuzi kera wari ufite amafaranga, kera tugikinana wari ufite amafaranga, noneho byongeyeho wibaze ko wanguriraga indobo ya bureba nkataha woza amavuta, ariko uyu munsi ntushaka. Ureba sibyo, wowe wiyongoze rwose buno. Ndabona amasaha arafashe kandi hari ahantu naringiye. Tuzamukane tugende tumena habiri, dore ntabwo twari duherukanye. Yewe, Imana irankunda, ariko uno munsi ndayikunda. Bernard n'abandi, uno munsi icyo nzi ndahembwa, uno munsi icyo nzi cyo ndakumva. Abantu bazambikanye. Komera cyane. None se ni amahoro? Bureka. Ni amahoro? Ni amahoro. Mbona wahagira wacitse ibikuba, byagenze ute? Umva manze. Ndakumva. Ikibazo umugore wanjye Ikibazo? umva amafaranga. Urabona ndi Yesu ngewe uri gutura ibyo bibazo? Ntabwo uri Yesu, ariko Ndi mama wawe? Nawe wanyumva, nawe wanyumva. Ngaho mbwira, ndakumva. Umva rero, nguriza amafaranga iyo waba ufite yose. Umugore wanjye rero, Umugore wawe arwaye ibiki? Ni amadayimoni yamufashe, nanjye niba bamwene bo babimuterereza. Cyane n'ibyo mu miryango. Nibyo mu miryango. Kugira ngo aya ngaya nta kintu amumarira. 100 ku mupfumu, uko bizakora irakora. Imereze. Ngira vuba vuba, ngira vuba vuba. None ubwo muri make no kugira ngo nkugurire. Amakiya ni basi ni umuntu. Harya si wowe wa muhungu wa Yewe. Wanuze hariya? Umwe wambura, umwe wambura. Ntabwo ari abaheruka gukubita? Rakada, undi agiye muri Nyaruguru, njyewe hariya i Rwamagana. Bavuga ngo urambura. Aya, rakada, ndambura se ubu ndakwambuye ko turi kumwe? Nyigira ujya uzi ko ubu ngubu ko turi kumwe ndakwambuye umuvana. Harya nangahe? 2. 2. Ufite kode? Kode. Kangahe? 11. Ego. 55. Ego. 22. Ibaruye kuri we. Angahe? 2. Ko mbona ugaragara nk'umuntu wambura yaje, ariko reka. Ubwo niba yaje sawa. Yego, sawa. Nyamwanga kumva niyatinze kubona niducakirana wayanyimye tuzaserera. Mbasha nkubwire. Urambaza iki se wowe wanusa? Urambaza iki ubundi wowe? Niburiye amafaranga, bose arimo araza kuri ubundi aka ngaka kateye gaturuka, cyangwa uri n'umujura sha? Uri n'umujura, eh? Ah, ndakwibutse sha, ndakwibutse. Ubyumve. Papa, kandi umurimo ni 1000, eh? Papa na boss, eh. Abatekamutwe ararara, ndebera ukuntu kaba kisindishijwe, kate kikaraga kateye nk'akamari k'imva we tazaza kuzinyuzurizaho kaguruza urukundo cyangwa urya rusunuza ruswasata. Dore uko gasa, wenda kwiyamye, ntugira ngo ni boss waririye ariya mafaranga yiwe. Niba ari amafaranga. Namuze aho uri muze, dore uko kigaragara wagira ngo ni nk'akamari kageze ku muntu uza ku mbuga. Utamara 1000. Zero. 1000, ngo ndi nkuri hejuru se? Umugore wawe arinze kuberera mu buriri. Assalamu alaikum wa alaikum. Yampaye inka Rwanda. Ibyo ni ibiki? Ibyo ni Aba ni ba bajura batwibira amasafuriya, utwungo, ikariso y'amabujije buntu yaragiye. Ubu se iki kintu cyo ni icyaha? Bureka mugabo, amafaranga naguhaye ari hehe? Amafaranga naguhaye ngo umugore wawe ngaratwite, ngo ari mu bikigo, agiye kwa muganga. Uyu nguyu ararya yigize rutya, arashesha. Kumbe n'ubutekamutwe nawe wagira ngo unywere. Amafaranga yajya ari hehe? Ko bikinda kiri. Musha wandike yangire. Amafaranga yajya ari hehe? Gira vuba, gira vuba, gira vuba, ari hehe? Ariko murashaka kutumura. Uyu mugabo muhuriye he? Uyu Muhuriye nguyu he? njye nataye amafaranga, nimba yatuye ntabwo mbwira ngo mbagire gute, cyangwa se nawe wayatoye. Amafaranga yajya ari hehe wa kigabo? Amafaranga yajya ari Baba hehe? we baranyisha we. Twereke. Yo. Ibiceri byacu biri hema. Sha, ni ikiginga mwana, nagurije ibiceri byanjye none sanze cyasinze, cyayanywereye, kiri hano ku muhanda. Ariko mare mubabare. Iyo nabuze n'ayinuza, ariko cyasinze sha, cyasinze. Cyasinze byadanje, cyaje kinekera umutwe sha, ndagikubita ndakica pe. Bameze. Amafaranga yajya ari hehe? Mu Rwanda biba buri. Amafaranga yajya ari hehe kumari? Umusinzi. Gukubita iki? Amafaranga yanjye, izo nzoga ndagukubita ziragushiramo. Kanze mbike phone. Mbega! Wowe mubonanye gute? Mubonanye gute? Njye nataye amafaranga ubu ndebe, ariko boss aranyisha, niba kayatoye kakanywera nayo. Ameruka wowe twigeze kubonana kare, wowe mwaje Nyine kubonana. nanjye bari bantumye. Assalamu alaikum wa alaikum. Amafaranga yacu bayatugora. Imana ibirimo.